Hello guys, mumeze gute? Nizere ko mumeze neza, ibintu ari sawa papa. Nje mbazaniye wa muhungu wanyu ngo ni Yeboga. Ubu tuvugana tugiye kugaruka kuri buri kantu na buri nguni. Buri kantu Boga umubona ute se? Buri kantu umubona nk'icyamamare kandi man cyiteje imbere ntabirenze. Ndumva umufana. None se Boga, buriya buri kantu ubona ziriya miliyoni ari gusinyira biterwa n'iki? Ni ukubera iki ari kuzisinyira? Ziriya miliyoni se? Ziriya miliyoni kuba ari kuzisinyira nuko afite presence y'icyamamare. Niyo mpamvu ari gusinyira ziriya miliyoni. Kivuga ati kuba yarakoze cyane agahozaho nta gucika intege. Kuriya rero buri kantu impamvu na buri nguni bari gufata ziriya miliyoni ni uko bahoze bakora cyane ntibacike intege, bakaza bakora ibintu byabo bafite imbaraga, badafite igihunga. None se Boga, buri kantu ko mubona kuriya na buri nguni muhuye ni icyo wababwira? Duhuye se? Duhuye nabashimira ko bakoze cyane, ariko nanjye bagakora cyane babwira abantu ati bankunde. Bogari dore arabafana, mumubwirire abantu bamukunde, namwe turabakunda cyane, nizeye ko neza ko namwe mubibona. None se ubu ngubu murabona umuntu agerageje kubasaba ikintu mwagikora? Kandi ndabizi neza ko buri kantu na buri nguni mutajya mwirengagiza ibintu, mukora ibintu mumeze nk'abikorera. None se Boga, uhuye na buri nguni na buri kantu wabasaba iki kugira ngo uhure n'urubyiruko? Mure n'urubyiruko. N'undi ni ya presence y'icyamamare, njye n'undi nabasaba. Nanjye bakamenyekanisha nyine kugira ngo nzahure n'urubyiruko. Ngere kuri byinshi nanjye naniteze n'imbere. Ibyo nabyo biba bikenewe erega buriya. Buri kantu ni abakire tuzi, barabizi nabo bajya bavuga ko ari abakire. Ubwo rero buri kantu na buri nguni turabafana, namwe mudufashe mutugarukeho, mutubwirire abanyarwanda badukunde. Bogari, sezera abanyarwanda, usezere na ba buri nguni. Sha ndabakunda cyane, nta kibazo, sinabagirira ishyari kuko ibyabo barabikoreye. Hariho umuntu ugenda akicara akavuga ngo agiye kugira umuntu ishyari. Abo bajya kwicara bakavuga ngo bagiye kugira abantu amashyari bazabyimenyere. Imana ibandebere icyoroshye, ndabakunda. Sezera n'abanyarwanda. Sha nabo Imana ibahe ku migisha, n'utawufite iwumuhe, uretse ko nta Imana itawuhaye ariko nyine ibongerere no kubo bafite. Imana ishimwe. Tubasezeraho bye bye, mukande subscribe, mukomeze kubana natwe, turabakunda cyane.